Iyi nyubako iherereye mu kagari ka Kigarama mu mudugudu wa Gisenyi mu murenge wa Nzige mu karere ka Rwamagana. Bamwe mu bayituriye bavuga ko ngo bazi ko yari yarubakiwe kwakira umusaruro w'ibitoki, ariko ngo kugeza magingo ntibaramenya icyo iyi nyubako ikora. Ahantu bari bahubakiye inoza ikusanyirizo ry'ibitoki, ariko ubu ngubu ntago ntabyo nta n'ibyigeze bigeramo. Nyine bari bapanze nyine bavuga ngo niho ibitoki, ariko ntago iyi gahunda intanga ibintu by'ibitoki sinanga ko ureba ntari intoki zihari z'ibitoki. Mbese nyine baho bahubaka bahubatse bavuga yuko ngo bazahakorera isoko ry'ibitoki. Noneho iryo soko ry'ibitoki njyewe uko mbona hari icyatumye ritaba ni uko ibitoki nyine insina zabayemo kirabiranya. Aba baturage barasaba ko iyi nyubako yahindurwa isoko. Ne kubera ko abaturage kuvugurura intoki zabo ntago mbona babifitemo imbaraga cyane, ni bake bake. Njye numvaga wenda hakabaye hagira hakorerwamo hari agasoko kabera hano mu isantere abaturage bakarima baranyagirwa. Numvaga rero ko wenda kakabaye kakwimurwa kakaza. Bigeze kurivuga ariko mbese ntibyagira n'icyo bitanga ngo babikomeze kuba haba isoko. Ariko wenda bakacururiza aho izuba ritanabica n'ibintu bacuruza ni izuba rya ntiribyice. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nzige buvuga ko iyi nyubako idakwiye kuba isoko, ahubwo ngo yari yarubakiye kwakira umusaruro w'abaturage by'umwihariko ngo umusaruro w'ibigori. Karanga Alphonse ayobora umurenge wa Nzige. Bahise kuri banana niko bakunda abaturage, mbere habanje kujya hazamo ibitoki. Ariko noneho kuko babonye ibitoki umuntu araza ati iyi ni banana, bavuze ngo ni banana bumva ngo ni kuri banana, ariko ubundi ni ikusanyirizo ry'umusaruro aho abahinzi bamaze gusarura bashyira kugira ngo unatunganywe neza, aho kugira ngo bawutunganyirize mu ngo zabo bawutunganyirize hariya. Ibitoki muri kiriya gice, ibitoki ubundi biba muri iki gice, icyo gihe babizanaga hariya n'abandi bakabizana bakagurira hariya. Uje rero urazi izindimi bakavuga ati tujye kureba ati ndabona hari banana, bahita bahita kuri banana, ariko ubundi ni ku ikusanyirizo cy'umusaruro abaturage baba babonye mu gishanga imusozi. Ariko cyane cyane icyo duhinga cyane ni ibigori, babonye ko duhinga n'urusenda ubu rwaraje, tugahinga n'intoryi nyinshi. Biriya rero iyo babizanye hariya bagurira hariya, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ni banana ni ibitoki gusa. Ntabwo muri aka kagari ka Kigarama bavuga ko banyotewe no kubona isoko ngo kuko aho bakunze guhahira hadasakaye, bakaba ariho bahera basaba ko iyi nyubako yahindurwa isoko. Yusufu ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.